ibihe byiza kuri dukurikiye muri video reka turebere hamwe ibintu ukora buri gitondo byangiza ubuzima bwawe bwa buri munsi kandi wowe utabizi. Mu by'ukuri abantu benshi iyo babyutse mu gitondo hari amakosa menshi bagenda bakora. Ayo makosa akaba ari yagenga uko umubiri wawe urakora mu gicamunsi cyangwa mu munsi ukurikiyeho, ugasanga ibi ngibi iyo wabigize ingeso bigenda byangiza ubuzima bwawe buhoro buhoro. Niyo mpamvu ugomba kubimenya kugira ejo n'ejo bundi igihe utangiye umunsi utazajya ukora aya makosa ashobora gushyira ubuzima bwawe mu kaga. Njye nitwa Dr. Safari Bizimana, mbashimiye ko mudukurikiye. Nimba ari ubwa mbere ubonye video zacu, jya wibuka gukanda kuri subscribe kandi kuri like. Nimba hari n'ikibazo ufite ucyandike muri comment, turaza kugusubiza. Icya mbere rero, ikosa rya mbere abantu benshi bakora ni ukubyuka mu gitondo kare kare nta kintu na kimwe yigeze afata, agahita ajya kunywa icyayi cyangwa akanywa ikawa. Iki cyayi cyangwa ikawa uba washyizemo n'isukari nyinshi, bikangura bituma igifu cyawe gikora acide nyinshi. Ibi ngibi rero uko ugenda ubimenyera niko byangiza igifu cyawe, nyuma y'igihe bikaba byatuma utangira kurwara igifu. Niyo mpamvu ugomba kubyitondera ukamenya ko igihe cyose umuntu abyutse, ikawa ntabwo ariyo iba yihutirwa. Mu by'ukuri uba ushaka kujya mu kazi, ushaka kujya mu ishuri, ushaka kujya mu mirimo yawe ya buri munsi cyangwa n'ibindi byose, izindi gahunda zawe, ariko ikawa ya mu gitondo ntabwo ariyo yihutirwa. C'est vrai, ikawa ni nziza no kunywa mu gitondo nibyo byiza, ariko ntabwo ariyo yakabanje mu gifu cyawe. Rero guhera uyu munsi, nimba warazindukaga mu gitondo nta kintu na kimwe urafata ugatangira kunywa ikawa, menya ko uri gukora amakosa akomeye. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri ugomba kumenya ni abantu babyuka mu gitondo nta kintu na kimwe arakora agahita ajya kuri telefone. Mu by'ukuri iyo ugiye kuri telefone ubifata nk'aho ari ibintu bisanzwe, ukajya kuri social media, ukajya kureba amakuru yaraye, komedi n'ibindi byose bishobora kugushimisha. Ariko icyo gitondo iyo uzindukiye muri ibyo, bituma ubwonko bwawe butangira gukora dopamine nyinshi kubera kubona ayo makuru menshi. Ibi ngibi uko ugenda ubimenyera niko bigenda bituma umuntu atakaza bwa bushobozi bwo gutekereza cyane, bwa bushobozi bwo guhangana n'ibibazo bitandukanye, bwa bushobozi bwafasha ubwonko bwawe kujya bwisuzuma ugatekereza cyane. Kubera iki? Kubera ko wamenyereye ibintu bigenda bihita vuba vuba. Kwa guscrolla uri kuri social media ureba amashusho avaho, ukareba amavideo avaho, ukareba indirimbo zivaho, ukareba komedi zivaho, ibyo byose uba uri kureba bituma ubwonko bwawe buhora bukora dopamine nyinshi, ukumva nyine biragushimishije. Ariko uko iyo dopamine igenda iba nyinshi, niko ihinduka nk'ikiyobyabwenge mu bwonko bwawe, ku buryo usanga umuntu adashobora kumara byibuze iminota 10 atakoze kuri telefone. Kubera iki? Kubera ko nyine ubwonko bwe bwamenyereye ya dopamine ubwonko buhora bukora buri kanya, kubera guscrolla, kubera guhora kuri social media n'ibindi. Rero uhereye umunsi hindura, kuko ibi ngibi uba uri kwangiza ubwonko bwawe utabizi, ubifata nk'aho ari bisanzwe. Ubu ngubu rero hindura. Igihe cyose ubyutse ukangutse, ikintu cya mbere wakagombye gukora ni uguhumeka. Kurura umwuka, urekure, ukurure umwuka, urekure, ukurure umwuka, urekure, ubikore inshuro 15. Ibi ngibi nubikora inshuro 15 bituma bwa bwonko bwawe bubona oxygene ihagije, hanyuma ukitegura umunsi. Ibi ngibi byanakurinda no kuzongera kwa kundi ubyuka mu gitondo ugahita uzongera kwa kundi ubuhumetse wa mwuka, bituma ubwonko bwawe bubona oxygene ihagije ku buryo igihe ugiye kubyuka utakongera kuzongera. Ikindi cya kabiri ugomba kumenya nuko abantu bibagirwa ko igihe ubyutse mu gitondo, nyuma yo guhumeka, gukurura umwuka kwa kundi nari maze kubikwereka, ugomba kwinanura
ukinanura nyine bishoboka. Kwinanura kuriya, menya ko umubiri wawe uba umaze amasaha arenze 8 uryamye ahantu hamwe. Rero muri ayo masaha 8 uba umaze umubiri uryamye ahantu hamwe, amaraso aba ari kugenda gake. Okay? Umutima uba uri gutera gake cyane. Kwinanura rero uba usa nkaho uri kubwira umutima ngo utangire ukoresha imbaraga zihagije kugira nuza kubyuka utongera guhura n'icyo kibazo cy'isereri, kuribwa umutwe, kuba wakwitura hasi, ukaba wanatakaza ubuzima. Ibintu bisa nkaho ari imikino. Ikindi, irindi kosa abantu bakora cyane ni ugusimbuka ibiryo bya mu gitondo. Ibiryo bya mu gitondo ntabwo nkubwiye ngo uzajye umusozi w'umuceri cyangwa umusozi wa kawunga n'ibindi, oya, ariko ugomba gufata ifunguro rya mu gitondo. Ifunguro rya mu gitondo nk'uko mpora mbibabwira, riba rigomba kuba rigizwe na poroteyine n'amavitamine. Poroteyine ni iki? Ni amagi, ni inyama, ni amafi, ni ibishyimbo, ni amashaza, ni soya. Amavitamine ni amaki? Ni imbuto, ni udusalade, imbuto, udusalade, imboga. Imbuto, salade, imboga. Nibyo gusa. Ibindi ujya gufata imigati, amakeke, amandazi, za capati, n'ibyayi, uba uri kwica umubiri wawe. Kandi umubiri wawe uko ugenda uwica uwangiza, ejo uzakwishyuza. Nutangira kukwishyuza, uzicuza nyine. Ibi ngibi akenshi reka nkubwire, abantu benshi iyo uri kubabwira ibibazo nk'ibi ngibi abandi bakunda kugira, bahita bakubwira ngo ibyo ni iby'abaganga muzana iterabwoba. Okay. Ariko menya ko umubiri wawe utagira pièce de rechange. Pièce de rechange urayizi. Nimba ufite ukuboko, ufite amaboko abiri, ukuboko kwawe nugukoresha nabi, ntabwo uzabona ukundi kuboko gusimbura uko kuboko kwawe wari ufite, uba warakwangije. Ufite umwijima umwe, numara kuwangiza n'ibyo biyoga, n'ibyo bisukari, n'ibyo bintu byose mba ndi kukubuza, ntabwo uzabona undi mwijima wo kuza gusimbura wa wundi. Imodoka irapfa, bagasimbuza moteur bagashyiramo indi moteur. Ipine ryapfumuka bakagura irindi pine bagashyiraho. Ikirahuri cyameneka bagashyiraho ikindi. Ariko umubiri wawe nta pièce de rechange ugira, nta nsimburangingo ugira, nimba ariko nabivuga kugira wumve neza. Rero nimba umubiri wawe nta nsimburangingo ugira, n'igihe baba bazigushiriyemo ziba ari zimwe za fake zidashobora gukorana neza nk'umubiri wawe, uba ugomba kwita ku mubiri wawe, ukita ku by'umubiri wawe ukeneye, apana iby'ururimi rwawe rukeneye. Kuko nugendera ku by'ururimi rwawe rukeneye, ibiryoha, uzabyicuza. Okay? So urumva rero icyo ni ikindi kibazo. Ariko irindi kosa rinakomeye cyane, kwa gusimbuka bya biryo bya mu gitondo bituma umubiri wawe utangira gukora unaniwe, umubiri utangira gukora muri minus. Umubiri wawe rero iyo utangiye gukora muri minus, wowe wihango ibyo byo gusimbuka ibya mu gitondo ngo ni regime, ngo ntabwo ushaka kunanuka, ujya gushiduka wowe aho kugira wirinde kunanuka, ahubwo waragize ikibazo cy'imirire mibi. Ikibazo cy'imirire mibi abantu bagira ngo ni ukubyimba amatama gusa n'ibindi kugwingira. Oya, abantu bakuru benshi bafite ikibazo cy'imirire mibi, akaba afite amaraso make, agahora agira isereri, agahora aribwa umutwe, agahora aribwa mu nda, akagira ngo hari ikindi kibazo afite kandi ari ikibazo cy'imirire mibi. Arya ibintu bidakwiye akabiha umubiri we, umubiri ukabyanga, umubiri we ukabura intungamubiri, umubiri ugatangira kuzireklama, kuzisaba. Umubiri wawe uzisaba rero, kwa uhora uribwa umutwe, ukabura ibitotsi, ugahora ukanguka nijoro, ukajya unyara buri kanya, ukamara iminsi 5 utajya kwituma. Umubiri wawe uba uri kukubwira ko hari ikibazo cyabaye. Rero uba ugomba kwitaho hakiri kare. Ikindi ugomba kumenya, irindi kosa abantu bakora mu gitondo ni ukutanywa amazi ahagije. Menya ko igihe cyose uba waryamye amasaha 8, umubiri wawe wakoresheje amazi menshi. Okay? Umubiri wawe mu gusohora imyanda, mu gusohora ibiki, umubiri wawe wakoresheje amazi menshi. Rero mu gitondo
ugomba kunywa amazi menshi ahagije mbere yo kunywa bya bindi nakubwiye, biriya bikawa, biriya byayi, biriya bikoma. Ugomba kunywa amazi menshi kugira usimbure ya mazi umubiri wawe wakoreshaga uryamye usinzira. Urumva rero, nimba ukora ikosa ryo gutangira kubyuka mu gitondo ukahita ujya mu byawe utanyweye amazi, okay, impyiko zawe ziri gukora nyine, ziri kwirwanaho, ariko ejo nitangira kwangirika ni wowe uzabyumva nyine. Diyalize ntabwo ikina. Siyansi imwe ya diyalize ni umuntu udafite ubwishingizi byagera no mu bihumbi 100. Ibyo bihumbi 100 uzabitanga igihe kingana iki? Kubera kuba wangije impyiko zawe wirengagiza kunywa amazi, kandi amazi bitwara angahe kugira unywa amazi? Agakombe kamwe tubiri. Okay, ibi ngibi rero niyo mpamvu nakubwiye ugomba kunywa amazi mbere yo kunywa ibyo bintu by'ibikawa, ibyo byayi, ibyo bikoma byuzuyemo amasukari. Ikindi, irindi kosa abantu bakora ni ukubyuka mu gitondo barya ibintu birimo ayo masukari menshi. Okay, imiceri ya mu gitondo, ibyo migati ya mu gitondo, ayo mandazi ya mu gitondo, izo capati za mu gitondo bizamura isukari mu buryo butunguranye, kandi muri icyo gitondo umubiri wawe ntabwo uba ukeneye ibyo ngibyo. Oya, umubiri wawe uba ukeneye proteine, uba ukeneye vitamine. Ibyo bisukari uba uri kwinjiza mu mubiri wawe ntabwo biba bikenewe. Rero urumva wowe uba uri kugira ngo reka nirire, ubundi njye mu kazi nkore neza. Irire maze mu gitondo wumve, nyuma y'igihe uzatangire kumva uko wangije umubiri wawe. Ikindi ugomba kumenya ni uko abantu benshi babyuka mu gitondo, akabyuka mu gitondo aho kugira byibuze akore ka mouvement, akore ka siporo, agahita ava mu buriri akajya kwicara muri salon, akajya muri telefone. Kuko kwicara byonyine, nubwo uba uhinduye position wari uryamye ukajya kwicara, umubiri wawe uri kwangiza. Niyo mpamvu ugomba kumenya impamvu uhora ugira ibinya, uhora urwara umugongo. Akenshi ni izo ngeso zawe zo kubyuka mu buriri ukajya kwicara muri salon, aho kugira uve mu buriri unywa amazi yawe, nunywa amazi yawe nyuma y'iminota 15 ukore ka siporo muri salon, hanze mu kibuga, ukore ka siporo, unyeganyize umubiri wawe kugira amaraso yawe yihute. Ibi ngibi bizagufasha. Ikindi ugomba kumenya ni uko abantu benshi batita ku cyo umubiri wabo ukeneye, ahubwo bakita ku byo ururimi rwabo rukeneye. Ibyo ururimi rwawe rukeneye ni iki? Inzoga, amasukari, inyama, ibiryo biryoherera, ibiryoha, kandi mu by'ukuri ukarya utazi n'intungamubiri uri kwinjiza. Niyo mpamvu ugomba kwita kuri ibi byose, kuko uko ubyitaho ni nako bigufasha ukamenya ibyo winjije ejo, ibyo binjije uyu munsi, uko byubaka umubiri wawe, ku buryo n'igihe wananutse cyangwa wabyibushye umenya icyatumye uhinduka, maze ukacyitaho hakiri kare. Ariko nanone ibuka ko buri mu gitondo ugomba gukora siporo, kuko siporo ya mu gitondo niyo nziza cyane, ifasha umutima wawe, imitsi yawe, umubiri wawe muri rusange gukora neza, bikaba byagufasha kwirinda indwara zitandukanye. Irindi kosa rinakomeye cyane, wenda ritatureba nk'abaganga ariko riratureba, ni ugutangira umunsi utiteguye. Abantu benshi abyuka gusa ari ukubyuka akagenda, ntabwo yiteguye ibyo azakora ejo, nta agenda afite ngo ese ejo nzajya hehe, nzakora iki, nyuma y'iki nzakora iki, nyuma y'iki nzakora iki, nyuma y'iki nzakora iki, uzira gute. Ibi ngibi nibyo bituma usanga umuntu umutunguye na gahunda zawe agahita agukurikira, mbese yabaye rukurikira izindi. Ni ukubyuka mu gitondo azi ko agiye mu kazi, okay, cyangwa agiye hehe, nyuma y'akazi ntabwo atekereza nyuma y'iki ndakora iki, nyuma y'iki nzakora iki, nyuma y'iki nzakora iki, nyuma y'iki nzakora iki. Niwe ntabyo afite, we yibereye aho ngaho. So ugomba kuba umuntu ufite gahunda, okay, gahunda ifatika, ku buryo ikintu cyose kiba kiri ku murongo. Ikintu cyose uba uzi ko iyi saha kugeza iyi saha ndakorera, iyi saha kugeza iyi saha ndakorera. Iyo wapanze ibyo ngibyo binagufasha mu mikoro, kwinjiza amafaranga no kutayasesagura, bigufasha kwizigamira, bigufasha umubiri wawe gukora neza, bikagufasha kwirinda indwara zaterwa n'imirire mibi n'izindi ngeso zose, ubusambanyi n'ibindi byose abantu benshi bajyamo kubera gukurikira
Kubera iki? Kubera ko nta kintu aba yashize ku murongo ngo avuge uyu munsi ndakora ibi, ejo nzakora ibi, ejo bundi nzakora ibi, ibi ndi kubikora kugira bizangirira akamaro, nyuma y'ibi nimara kugira ibi ngibi bikangiza kuri ibi nzakora ibi. Ugasanga umuntu yibereye mu gicuku, we mbese yibereyeho gusa ni uguhumeka gusa, ibindi ntacyo bimubwiye. Rero guhera uyu munsi, mbere y'uko umunsi utangira, uba ufite agenda y'ibyo uzakora byose. Nubikora ukamara amezi 3 ubikora, uzumva ubuzima bwawe bwahindutse neza neza, bwagiye ku murongo. Tukaba tugushimiye kuba badukurikiye, twongera kugurutsa gukanda kuri subscribe, ukande kuri like. Nimba hari n'ikibazo ufite jya wibuka ukanda kuri subscribe, arega ni ubuntu. Nimba warabikoze bisawa, nimba utarabikora bikore nawe utaha. Bye.